kumukaba kuye sikwa meneka abanzi banje basekana imbereka bafite ubwoba kuko bazi byiryo banka barye bari menje ninza nzabahambirise umukwege yo men yo bro nari bikabese teri imboni imbere ya bumenyi yujya impinduka yibishye cyane gutegurira imva inama z'abakuru ntimushaka no kusumva iyo ni generasi yigushuka shugurika higipindureke za madaya zibukwega rambura amaso meditisi umenya bo mubana uko bagusekera bose siko bagukunze tandukanye umukunzi umwanzi nimba unyumva nega history yo My name is Akari Joe nk'ibisanzwe. This is Bumbogo TV. Cyo nabaza kukumenyesha cyo you remember subscribe, like, share, comment ubundi umenye byinshi. Ndabizi ubwo buri kwibaza ese uyu munsi Bumbogo TV tugufitiye icyo. There is Lady Gentleman renown ni musika langa fast boy presenter. Take respect to other presenter. Umuntu kumwe na uyu munsi muri kwibaza ngo ninde ariko na matsiko menshi nayo mugomba kugira nicyo kintu tubereyo. Meze bite bro? Fresh bro. Biracom. Fresh cyane. Bafite mufite fresh. Bari kuvuga ngo uvukana Juno bamara amatsiko. Amatsiko nabamara Juno ntabwo tuvukana. Jye bwanjye banyita Iridex. Iridex. Yeah. Bro Iridex asobanuye iki ku Banyarwanda? Ese Abanyarwanda bafite inyota ya Iridex bibwire nka Iridex fresh. Yeah. Kumukaba kuye sikwa meneka. Abanzi banjye basekana imbereka. Bafite ubwoba kuko bazi byiryo banka barye bari menje ninza nzabahambirise umukwege yo man yo killer boy rogue one nkuko mubyumva ni idex idex proski ubundi idex ni muntu ki mu buzima busanzwe ese idex iyo yambaye neza yameze fresh abameze gute mu buzima busanzwe idex ngusane nawe nkuko ubibona kuvuga ngo iyo nambaye neza Number of cheap too. Very cheap. Yes. It takes it nago room hints in an ugly quasans urumura peri, muraperi means our coma virenze. I say now mubura peri gawabutanje chang se kumba kufti money of cream babitanje. Bro, won't the cream bamokondum raperi? Yatanje doom petty arico rabiz ja and the job makarite viraho. Yeah. Ariko nyine naje kumenya ko mfite impano nyuma. Just to dakora yeah ngoma ya mbere yitwa impinduka twumwe n'abandi basani yeah man kitarajya kuri nka Iridex abanyarwanda ese bagira amatsiko yo kumusani ya Jesu so man iki indirimbo ya Jesu bwa mbere urayivuze turajya ngo dukubitira ka kapera twumve ese vibe ni bari vibe yeah bro nari bikabese teri imboni imbere ya bumenyi yujya impinduka yibishye cyane gutegurira imva inama z'abakuru ntimushaka no kusumva iyo ni generasi yigushuka shugurika higipindureke za madaya zibukwega rambura amaso meditisi umenya bo mubana uko bagusekera bose siko bagukunze tandukanye umukunzi umwanzi nimba unyumva nega history yo meni eh bro cyokora cyo kabisa eh broski man ufite imirongo myiza kandi na leaks man abantu mu Rwanda iki gihe baravuga ati old school new school yenda tutari twagira kora ku kabazo ese old school na new school wowe bifata gute injyana ya kera n'injyana y'iki gihe aba bajama bari kuririmba ba Ish Kevin backing kivumbi n'injyana ba Jay Polly baririmbaga mu we kuri we nka Ifdex ubifata gute ya bro ni kuvuga ngo ugiye gukomparinga abantu ba mbere ni kuvuga ngo urugero rwa hafi naguha none ugiye kubaka inzu abanza gusiza kibanza Mana ko kanu si sawo kizemo. Nukuvuga ngo iyo abanje kuba gusiza ikibanza akurikiraho kuba wakora uko wubaka. Kubona abantu bazi ubwubatsi barabizi. Nukuvuga ngo rero inzu nimba iva muri fondasiyo. Ubwo abo nabwiye bumvishe ntabwo twebwe abaratiri ntabwo ari ngombwa ngo tuvuge ibintu tusesengure ntabwo ubwawe ndabizi ko wabyumvishe. Keretse bibaye ngombwa ko naba nasobanurira abanyarwanda bana ako kantu niko nashakaga abanyarwanda n'abafana ba Idex man basobanure wumve ko wanasoma niba buri kantu kose ugasobanura kakanyura na buri umwe tu jye wambajije ati injyana y'ubu ni yashize bro nta muntu utubaha grand frere niba nakubwiye ko inzu ushobora kuva mu musingi hasi ikagera hejuru
byagira hejuru kuva ku gisenge kigomba kwihenura kuri fondasi ntabwo byakunda boy ya nange ndu mupeti wo muri generation y'ubu ariko wabyumvisha ingoma zanjye nkora n'ubundi ariko na trap tu ko mugaba guye ufundafata ndakeka abanyarwanda bamaze aka kanya turi kuganira uyu minota mikenya bamaze gusobanukirwa idex ni muntu ki nabugamiye urumva ko ni munjyana ya old school ese bro nuwe muntu we wireferaho ya mu Rwanda cyangwa hanze role model wawe tu muri music pause akora umuziki ugamije kumva ukunze cyangwa ukora ugamije business muri iki gihe tugezemo no kuvuga ngo kera babandi tukurikirana n'umuntu nakubwiraga batangiye nta kintu kiri yari nakubwiraga nyine ko gisenge kitazihenura kuri fondasi ya kuvuga ngo rero nu nubu ubu umuziki makaka yari nakubwiraga ngo ntuzabyuka mu gitondo ngo ube umuraperi kirango bone ya amafaranga muri bamuziki ahubwo utangira ukora bikunze biraho kuko utabikunze wabireka turako tuba turimo turi guhiga bya buri gitondo twikaraga nk'ibisanzwe ariko utabikunze ejo waba wacitse intege abandi bavuga ngo muhungu w'abantu yabaye kirara uciye aha iki urumva nyine imbogamizi zihari nyinshi ariko turabikunze mani ndagira ngo ugira akantu utura abantu witekereje kanya urumva nyenda nyika kugira ugatekerezaho abantu babona umuntu ngo ni umuraperi bakabona ifdex gutambuka gata bamujajinga w'umucira imanza ubishyize muri flow urumva ni nka kantu wababwira nyamambu nanye nababwiye tera imboni imbere ya umenyi yucya impinduka y'ibihe yagutegura cyokora cyo bro Evan much respect bro yenda dusoza turagira ngo yenda tugane ku musozo tugiramo utuntu two tubazo dukurikira urasubiza yego cyangwa hoya ifdex ufite umukunzi n'abakobwa dore bakati imbere y'abanyarwanda bose ifdex amafaranga ima umubyeyi niki wahitamo umubyeyi bwo umubyeyi idex music kuri wowe n'urukundo na amafaranga urukundo ya murabyumva ko no mu bibazo tuba twagize asubiza neza kandi man crush much respect man no cap na gucika intege Evan akwaje turaje ngo yenda dusoza ku banyarwanda yeda akantu kanyuma bakubita gasozereza abanyarwanda bakamera fresh impinduka ntitume mpimuka impinduka ntitume mpinduka inkovu z'amateka zira cyandi ku mutima ndibona nk'ibiti stwa yeah man ibi sounds baby ko mu bisi bikatega skwe